Ndi kumwe n'iki? Ndi kumwe n'umuvandimwe. Rwose. Umuvandimwe turi kumwe yanyemereye ikintu hano ngaho kuko nuta kintu. Oya, kuyiguha urabanza unsinde. Oya, ngutsinde, ngutsinde. Oya, urabanza unsinde, twe twaraburanye. Banza ubwire Abanyarwanda wari waragiye he, umaze igihe ubahe? Ewana, hano ngaho ubundi muri kumbona, anyemereye perimi mu kwa kangahe? Uku kwa kabiri urabaye. Ukwa kabiri. Uku kwa mbere ubwo. Urishura. 100%. Mw'abantu mu video nimuyibona muzamenya ngo nimba nzagera nyiteramo comment, abafana bawe bagukurikiranaga n'abakurikiranaga babone kutakubesha. Banyarwanda, Banyarwandakazi, Ha. nimba nemeye ikintu bya rubanda, arakora pe. Njye mwemereye perimi, uku kwa kabiri akaba ayibonye. Nawe kwiga ntibikunanira, uzaneza abakuru, nanjye ndabanza nguca amande. Imyenda yanjye wayimazeho, amata y'abana wayanyweye. Njye babwira ngo hari umugabo waje hano ntaramenya ko ari wowe, ngo amata arayanyweye. Amata wayanyweye urakoresha iki? Abo ubona uriya mukobwa wadateka. Kandi ngo n'inyama bazitwaye. Ibyo bintu rwose bya rubanda, bya rubanda rwose, bya rubanda. Niyo nkubwire. Oya, reka mbanze nkubwire rwose. Dore mana yanjye, muhungu wa Mbagwe, wa muhungu wa Mbagwe, wa muhungu wa Mbagwe bikokora abagiye kurongora amari nka datara kandi ni jyewe emusi. Ahubwo ni ukuvuga ngo dore ndabizi rero, iyo gahunda njye ntabwo ndayibonekamo. Ahubwo nuhagera ago mafaranga ganje nibaga abana bavuga ngo abantu bashaka rubanda amafaranga gamugambi. Ubu ngubu bagiye kurongora mukobwa wa Nyirabutaro, wa wundi w'igitukutuku. Sinzi nazi ukuntu byagenze. Njyewe rero urabizi ko njyewe nkoreraga imbere cyane, bambwiye ngo nje kubaye munsi, ndavuga ati ahantu hari urwago, urabizi ntabwo nje nahabura. Nta kibazo, wowe ukora ibyo urakora byose, nje ngiye njya kubareba. Ubu ngubu njya gusanga umusore ubu bita guhabura n'amasaha garenze. Wowe nubona akanya, nubona nta kibazo uhita uza nubona akanya. Kwa Nyirabutaro uradaha, ubu bashinze ibidara, tugiye kuzana uriya mukobwa we. Nta kibazo, nta kibazo, ubwo turavugana urambwira résultat zavuyemo. Sawa, nta kibazo, ubwo urambwira. Umukobwa wa Nyirabutaro baramujanye, ariko nanjye ahantu hari urwagwa ntabwo nabura kuja kwisomera urwagwa. Iby'amakoperative, si iby'amakoperative wamenya ari ibiki wakwirunda mu makoperative ugiye gusabara akirange. Nanjye mbwira mutombo uriya mukobwa mwe. Dore aka kanya turi radiyo yanjye ngiyi. Iyi radiyo yari ivuye he? Ivuye mu nzu. Aka kanya ndayicuranze, bampaye amakuru ngo Vestina na Dorokasi mwari mukundaga havuyemo umwe, Vestina ahita yigendera ashaka umugore. Amakuru yakuyeho. Ahubwo ntabwo gushaka umugore ari umugabo. Tujya dukora kuri YouTube channel, tuganire ukuntu ubuzima buba bumeze ku rundi ruhande, rubanda atari gushutinga yasuye umuvandimwe nk'uyu nguyu. Nibyo. Naho ubundi nyine ni uko umuntu aba amaze iminsi ari mu kazi, naho ubundi ariko turi hano kugira ngo tuje tuganira. Niho mwansanga utatanze ku bya rubanda.